bishoboka nitwo twatindije uyu mukino ubundi watangiye saa 9 none dore zimaze kurenga Rurisa rero akaba atangije umukino utangiye harenze minota 13 pira muremure kuri Mukonya Rashid Terra Santaria kiragiye bakoze selection y'ubutare uri ubuganda atasiyo ari reka turebe kuki ya isi muhanga ari meze neza ari nawo rero turatsinze John yazamukiye deflection ari reka turebe kibonga atasiyo akora guhita squata funga hanga ukomoka mu gihugu cy'u Burundi nyuma yuko bazamuye umupira ari Jacques Tuyisengera asimbuka Raudefi gatoya cyane kibonga kubita umusku akubita squatariya Shaban Hussein Chabarara nk'umwataka ufite experience yagije umupira ahita awushyira muri file igitego cya 12 muri shampiyona y'u Rwanda 2022-2023 uyu mwataka ninde uzamuhagarika AS Kigali arihesha igikombe Ayikaraze Rurangwa Munsi ndetse na Pacifique bamaze kujya kwishyura Ayikaraze igize cyo bita performance nziza mu gice cyane Egevatone ntabwo arimo ariko nta myitozo bakora iyi ni kufura ninde utera akuki Attention tere umupira muremure counter equipe ya Police kabura umukinnyi umuntu yaje ahitira muri national atajya muri PR attention reka turebe injira mu rwamo na Patrick die bari kumushakira umwanya nk'umukinnyi uje mushyashya na Gilbert yinjira mu kibuga ari nako kandi gice cya kabiri kitagitangira Mugisha Didier Evode arimo pira ukora reka turebe akuki wagaruka Attention Tera Jinyiza uko minduro ariko ari gihe na uko ari gihe uko minduro nacyo kigamanuka kikoma minduro yikoma minduro kayoberwa wibye nuwibwe Okay ni genze na attention reka turebe Esbonne jabwa rwa mena wenyine Diamani umupira bawukuyeho bwo barawushotana witwa Rashid hariya aguye ntagarana nk'agashwirire Hezbon injira mu rwamo nawe nyereko Diamu ubona ko ari akurikiye aksiyo arasotse umupereta awukuraho cyane atangira hasi igenda izamura urwego ari nako kandi amakipe yose agenda ashaka ibitego yeah! Bugesera batumva batabona kontrole nziza defense itari yizeye ko uwitwa Danius Segumana akora ibintu nk'ibi ngibi araje akora kontrole kuguru kw'ibumoso areba uko umuzamu Odiamu ahagaze arangije ata depose agapira kuri premier poto kontrole nziza kuguru kw'ibumoso asistiye kimataifa kuva kwa Pacifique higwa ku kibazo n'ubundi cy'umutekano kuvuga mu burasirazuba bwa Kongo akaba rero umukino